Kasongo yeye. Chérie, bimeze ute? Ubu ngubu uri hese? Ngo muri douche? Utambwira ngo wagishyizemo amazi. Umfashe, ntugishiremo amazi, ngishaka kidatose. Ndakishakiramo amazi, ariko ntugishiremo amazi, sibyo? Mfasha, ntugishiremo amazi, woza ahandi ariko ugikikire. Ehe. Sawa, ntihagire ikintu ukuraho. If you trust your girlfriend here, Ntihagire ikintu ukuraho, gishaka guca. Ngo ufite urwembe rwo ku maziki, narwo rureke, gishaka gutyo cyuzuye. Sawa, ntugitose. Kizane kidatose, ndacyitohereza, sibyo? Sawa, ihute, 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 ntari kumva wakizana gutya, sibyo? Ihute, ihute, njye amazi ndayishakira, sawa. Oh my God.